ijambo ry'umunsi gutakaza ukwizera. Ese ujye utakaza ukwizera ukumva ibintu byose byanze, ujya wicara ahantu warangiza ukumva isi isa nk'igiye kurangira? Byigeze bikubaho kuba buri mu kibazo gikomeye cyane ukumva yuko byanze bikunze ari ryo herezo ryawe, ugatekereza yuko icyo kibazo kitazigera kirangira? Ese wabonye uburyo Imana ibigenza icyo kibazo cyawe kikarangira mu mwanya mutoya cyane mu buryo utatekerezaga? Kurikira rero ibyo Imana yabwiye Mose mu kubara, niba uri umwe mu bantu bajya babura ukwizera. Imana yishuye kuza kwa Mesiya muri Samweli wa mbere igice cya kabiri umurongo wa 35. Ese Mesiya ni gute yasobanuwe? Yesu yaje ari igisubizo ku bayobozi bizera. Soma Matayo igice cya 24 uhereye ku murongo wa 24 kugeza ku wa 25. Soma kandi igice cya 25 umurongo wa 21. Usome na Luka igice cya 16 umurongo wa 11 kugeza ku wa 12. Itorero ryo hambere ryayoborwaga no kwizera. Soma kuri no mbere igice cya 4 umurongo wa 2 ndetse na Timoteo wa 2 igice cya 2 umurongo wa 2. Ukwizera kuyobora ivugabutumwa rya Gikristo kurusha kuba umuyobozi w'umuhanga. Soma Timoteo wa 1 igice cya 2 umurongo wa 12. Kwizera ni ukwemera witonze kandi ugakoresha imbaraga nyinshi ku murimo umwami Imana yatanze. Kwizera ni igisubizo cy'ibibazo byose wahura nabyo mu buzima bwawe. Kwizera ni kimwe mu bintu bizatuma ugera ku ntego zawe no mu buryo utatekerezaga. Izera Imana, izere ko ibyo bibazo byose urimo nubwo muri aka kanya ubona yuko bikomeye cyane, nubwo ubona yuko ari ibintu bidasanzwe, izere yuko Imana hari ikintu izakora kandi ibyo bibazo byawe byose bikarangira. Izere Imana, senga ushikamye kandi ntugacike intege namba. Uzirikane yuko ikiri kuba cyose mu buzima bwawe hari impamvu, kandi iyo mpamvu byanze bikunze atari impamvu mbi, kubera yuko Imana ntabwo ikwanga. Imana iguha umugisha. Ubutumwa mwabuteguriye kandi mwabugezwa gahunda n'ibinije Evangelical Ministries International, ariyo magambo ahinnye izwi nka Nemi. Waba utekereza ko uhamagariwe yo gukora umurimo w'Imana? Wifuza inyigisho zacu se zisohoka buri munsi zagufasha mu buzima bwawe, cyane cyane zigukomeza mu bibazo? Umva wifuza kwiga ibijyanye na teolojia ukamenya ijambo ry'Imana, intwaro yagufasha mu buzima? Duhereye kuri iki kibazo cya nyuma, niba igisubizo cyawe ari yego, ngufitiye inkuru nziza cyane. Iyi nkuru ni uko tugufitiye ishuri rya teolojia kandi wigira ku buntu. Mu ishuri ryacu harimo programu zitandukanye zirimo nka Pastoral Studies, aribwo buryo wakwiga ku umuvugabutumwa mwiza cyane. Tugufitiye kandi Biblical Studies, ariyo masomo atandukanye ya Bibiliya, ndetse na Christian Counseling, inama za Gikristo zifasha gukomeza imitima. Kugira ngo usobanukirwe biruseho, wasura urubuga rwacu arirwo www.nemibibleinstitute.com, cyangwa se nanone ukaba watwandikira kuri WhatsApp kuri izi nimero: 141 232 635 34. Wanatwandikira kandi kuri email yacu ariyo nemevangelism@yahoo.com. Imana iguhe umugisha.